tayari yesirika nongere ngusuze kandi mwifurize gukomeza kugubwa neza cyane buri wese muceta kwanya by'isi twifurije kugira amahirwe n'ishanditse ibyo kora byose bigene neza twakatana uko byifuza abirumvikana turi ku masaha y'igitondo turi ku munsi wo kuambira tariki 13 z'ukwezi kwa 10 umwaka wa 2025 muri kano kanyira mu twemere turebere hamwe ibyamakuru mashya atunguranye cyane ku rugamba rukomeje kugenda rubera hano ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo naho ibintu byamaze kuba abyongera kuzamba mu buryo bukomeye cyane ni mu bice bitandukanye bya hano muri Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru by'umwihariko umuriro wongeye kuba waka by'umwihariko hano mu mugi wa Goma nyuma y'ibitero bikomeye cyane ngo byaje kuba abigabwa mu ngengero z'uyu mugi wa Goma ni ibitero mu by'ukuri byaje kuba bigabwa n'abarwanyi mu mutwe wa FDL by'umwihariko bakaza kuba rero barasa amasasu atari makiya cyane muri izi ngengero zo mugi wa Goma ariko kandi andi makuru akomeye cyane nuko indege zamaze kuba zinjira iki kirere cya Goma aho ku munsi w'ejo aribwo havugwaga amakuru yerekeranye n'indege z'abacancuro b'abazungu mu mutwe wa Black Watango zagaragaye mu kirere cyara mu mugi wa Goma ni indege mu by'ukuri ngo zakoraga igisa naho n'ubundi ari ubutasi kugira ngo zibashe kuba zareba aho zigomba kuba zatangiriza ibitero karahabutaka byo kwisubiza umugi wa Goma ndetse n'umugi wa Bukavu nk'uko President Felix Antoine Tshisekedi aherutse kuba abitangariza urubyiruko rwa hano muri iyi migi yombi yo muri Kivu y'Amajyepfo ndetse na Kivu y'Amajyaruguru turagenda tubigaruka mu buryo burambuye turarebera hamwe kandi ibyerekeranye n'imirwano karahabutaka yongeye kuba ihusakiranya wazarendo zaje kuba zitumvikana hano muri Uvira urugamba rwaje kuba rutukura mu buryo bukomeye cyane mu ijoro ryakeye aho impande zombi zaje cyangwa se uru ruhande rwa wazarendo rwaje kuba ruhangana rwo hagati ubwabo bitewe no kutumvikana uraza kuba umenya impamvu ikomeye cyane rero yatumye izi mpande zitumvikana dore ko kuzamagingo ya andi makuru akomeye cyane ku mupaka wa Kavimvira no mupaka uhuza igihugu cya Kongo ndetse n'igihugu cy'u Burundi by'umwihariko uherereye hano muri Kivu y'Amajyepfo naho amakuru akomeza kugenda ahagarukwa na amakuru n'ubundi anerekeranye n'imirwano karahabutaka yasakiranyije impande zombi zihanganye n'izinyeshyamba ndetse nizi ngabo zo mu mutwe wa Zalendo zaje kuba zihanganira muri aka gace sibyo gusa rero kwiza amagingwa nyuma yuko hasohotse itangazo ry'ingabo z'igihugu cya Kongo arizo FARDC risaba izi nyeshyamba za FDL kuba zakwishyikiriza ubuyobozi bukuru bwa leta cyangwa se bw'izi ngabo za leta ya Kongo amakuru akomeza kugenda agarukwaho nuko bamwe mu bajenerali bagira kuri bane bizi nyeshyamba za FDL muri aya masaha batari kubarizwa ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo ahubwo bamaze kuba bahungira ku butaka bwa kiriya gihugu cy'u Burundi mugi wa Bujumbura ukomeje kugenda ugarukwaho cyane si ibyo gusa turagenda atugarukaho turagaruka no kubyerekeranye no guterana amagambo ku buryo bukomeye cyane kwa Tshisekedi ndetse na President Paul Kagame kweza amagingwa no byamaze kuba bifata indi ntera mu buryo bukomeye cyane Tshisekedi akaba yatangaje ko rwose kweza amagingwa atazongera kwemera icyerekeranye n'inama z'ibiganiro byo kuganira by'umwihariko ngo n'uwatumye inyeshyamba kuba zaza kuba zagaba ibitero ku butaka bw'igihugu cye zikabasha kuba zana kwigarura ibice bigiye bitandukanye byo kwabura butaka abwiguye cya Kongo nabyo uragenda ubimenya gatanu kuri gatanu dore ko atari byo gusa ahubwo turagenda tunagaruka no kubyerekeranye n'ibisubizo uwitwa Olivier Nduhungire yakomeje kugenda aha leta iguye cya Kongo by'umwihariko byose turagenda tubireba gatanu kuri gatanu mu buryo burambuye muri aya makuru nta kindi rero bigusaba kugira ngo tubane gatanu kuri gatanu sibye kuba watwirika ko turi kumwe gakanda kuri subscribe ugasiga igitekerezo cyawe ango muri comment bijyanye n'amakuru dukomeje kugenda atukugezaho by'umwihariko bikaba byiza cyane usize n'akadarapo k'igihugu urere mu bico igihe cyose arishyiraho inkuru cyangwa se kigano nakazajya witikibona mu bambere ndetse kandi twazarushaho no kujya tubana gatanu kuri gatanu mu makuru yose ndetse n'ibiganiro nyanye tugenda tukugezaho umunsi ku munsi kubije ndetse nuko bukene amazo kanda subscribe ro mwayikaze muri aya makuru akomeje kugenda atigisa ibitangaza amakuru nyanye muri aya masaha y'igitondo cyo kuri uyu wa mbere tariki ya 13 z'ukwezi kwa 10 2025 ikaze yesirika twisekene rero tudatinze turebere hamwe ibyerekeranye n'amakuru akomeje kugenda agarukwaho ni mu bice bigiye bitandukanye byano ku butaka bw'igihugu cya Kongo umugi wa Goma kweza amagingwa ya ukomeje kugenda uvugwaho kugaranirwa mu buryo bukomeye cyane nyuma y'udutero dukomeje kugenda atugaragara mu ngengero z'uyu mugi wa Goma ibi kandi bikomeje kugenda biteza ikibazo nyuma y'uko n'undi komeje kugenda abiba nyuma y'uko Tshisekedi hatangaje ko hagiye kuba yakwigarura iyi migi yombi ndetse akohereza abasirikare basaga 14,000 ndetse n'indege zo mu bwoko bwa CH-4B zigomba kuba zakifashishwa muri urugamba n'indege za drone amakuru akomeza kugenda rero avuga ko mu bice bitandukanye byo mu ngengero zo mu Goma akomeje kugenda humvikana inkuru zitari nziza by'umwihariko zerekeranye n'amasasu akomeje kugenda ahumvikana si ibyo gusa rero bikomeje kugenda abigarukwa kuko kugeza amagingwa ya ibindi akomeje kugenda abigarukwaho byerekeranye
no ku mupaka wa Kavimvira ahabereye urugamba karabutaka rwagahanganishije izi wazarendo aho zari zihanganye biturutse kuko tumvikana bigatangaza ko rero ari urugamba rwa ruturushye habe na gato kuri uyu mupaka ariko kandi ibingi byahise bikurikirwa n'andi makuru yaje kuba yemeza ko bamwe mu bajenerali bagera kuri 2 kuri 4 bakomeye bo mu nyeshyamba za FDL ngo bamaze kuba bahungira ku butaka bwa kiriya gihugu cy'u Burundi ni nyuma rero kugeza amagingo yakomeje kugenda humvikana amakuru menshi cyane akomeje kugenda agaruka kubyerekeranye n'itangazo izi ngabo za leta ya Kongo FARDC ziruse ko bazashyikiriza izi ngabo cyangwa se zinyeshyamba za FDL zisabwa kuba rero zakwishyikiriza ubuyobozi bukuru bw'Isiraheli cy'igihugu cya Kongo aricyo FARDC geza muri aya masare rikomeje kugenda bigaragara no guhunga kwizinyeshyamba za FDL zikomeje kugenda azihungira ku butaka bwa kiriya gihugu cy'u Burundi by'umwihariko ni mu mugi wa Bujumbura. Si ibyo gusa rero bikomeje kugenda bigarukwaho dore ko ari byinshi bikomeje kugenda abigaragara muri Kivu y'Amajyepfo aho binatangazwa ko ku ruhande rwa M23 ndetse n'igisirikare cya FDNB n'ingabo za kirago cy'urundi ngo baje kuba barasana mu buryo bukomeye cyane hariya muri biriya bice bisahana imbibi n'umugi wa Uvira. Byose n'ubundi muri gahunda zikomeye cyane zo kwigiza inyuma uyu mutwe wa M23 kugira ngo utabasha kuba wakomeza kugenda wigarura ibice bigiye bitandukanye by'umwihariko kugenda uninjira muri uriya mugi wa Uvira. Baherutse kuba batangaza ko bifuza kuba aba wigarura by'umwihariko gukomeza kugenda nawo bagukontorora, nyamara ibingibi mu gihe cyose byabibaye izinyeshyamba zikigarura uyu mugi byagira ingaruka zikomeye cyane kuri iki gihugu cy'uburundi by'umwihariko dore ko uyu mugi wa Uvira usanzwe uhana imbibi n'umugi wa Bujumbura uherereye ku gihugu cy'uburundi kandi si rimwe sikabiri izinyeshyamba zitangaza ko ngo zifuza kuzinjira ku butaka bwa kiriya gihugu cy'uburundi zikabasha kuba rero naho zahatangiza urugamba karahutaka rwo kwihorera ngo nyuma y'uko ingabo z'igihugu cy'uburundi ngo zakomeje kugenda azivanga mu byerekeranye n'imirwano ibera ku butaka bwa kiriya gihugu cya Kongo kandi mu by'ukuri ari imirwano yakagombye kuba ihuza izi nyeshyamba ndetse n'igisirikare cy'igihugu cya Kongo FARDC. Si ibyo gusa kandi nanone twanabwire ko kuza amagingo ya ikomeje kugenda bivugwa Kamitunga ari ibyerekeranye n'urugamba rwanaje kuba noneho rwongera kuba arutwara ubuzima bw'umukoloneli ukomeye cyane muri izi mande zombi rero zihanganye n'ubundi ni FARDC ndetse na wazarino nabo baje kuba batumvikana hano muri Kamitunga biza kuba biteza ikibazo gikomeye cyane cyaraje kuba rero kivamo kuba barasana mu buryo bukomeye cyane. Ni byinshi bikomeje kugenda bigarukwaho hano Igoma ndetse na hano muri Bukavu muri Kivu y'Amajyepfo, ariko byose n'ubundi dukomeje kugenda tubikusanyiriza hamwe tukagenda tubikugezaho 5 kuri 5 muri ya gahunda kubagezaho amakuru mu buryo butarambiranye. Ari mpamvu nakubwira ngo rero tuhanzikiye anga ariko umukantira garuka tukugezaho andi makuru ari buze kuba agezweho mu kanya kari imbere. Cyo tugusaba nakindi komeza ubane natwe utwereke ko turi kumwe ukande kuri subscribe usige igitekerezo cyawe ngo muri comment ubundi gihe cyose tuzashyiraho iyi nkuru cyangwa se ikiganiro nazo zajya uyitikona mu bambere ndetse kandi tuzarushaho no kujya tubana 5 kuri 5 ni mu makuru yose ndetse n'ibiganiro binyuranye tugenda tukugezaho umunsi ku munsi ko bije ndetse nuko bukiye n'amaze gukanda subscribe nywa ikaze n'ubundi mu makuru yacu atadukomeje kugenda tubategurira hano inyuma mu gikari.